Mu gusubiza iki kibazo twifashishije ubushakashatsi bw'abascientifique nka Peter Schlosser ndetse na Robert Conon Smith n'inyandiko z'imbuga z'ibigo bikurikirana ibibera mu isanzure nka NASA, imbuga nka Live Science n'ahandi henshi. Izuba ryarindi tubona ryaka ni ikinyenyeri kinini cyane kigaragara rwagati mu gace karimo imibumbe igera ku 8 ariyo tunita igaragiye izuba. Rikaba riri ku ntera iri ku birometero miliyoni 149.5 uvuye hano ku isi. Iyi mibumbe yose iba yizenguruka inazenguruka ririya zuba riri rwagati. Isi yacu iri muri ya mibumbe irizenguruka. Ishobora gukoresha iminsi iri hagati ya 365 na 366 irizenguruka. Izuba ry'ubwaryo ririzenguruka ariko ntirizenguruka. Urubuga rwa NASA, ikigo cy'abanyamerika gishinzwe kwiga ibibera mu isanzure, ruvuga ko izuba atari umubumbe uteretse ahantu, ahubwo izuba ari ahantu hari ihuriro ry'amagaze akurikira. Hari hydrogene iri ku gipimo cya 73%. Hakaba na gaze yitwa helium ku gipimo cya 25%. Hakaba n'izindi gaze ziri ku gipimo cyo hasi cya 2% zirimo n'utubuyenge nka oxygene, carbone, neon ndetse na iron. Igituma izuba ryaka ahanini ni ugusekurana kwa ya magaze cyane hydrogene na helium. Aha Live Science ivuga ko kwa guhura kwari ya magaze mu mutima w'izuba cyangwa se kowa bitanga umuriro n'imbaraga biri ku bushyuhe bwa °C miliyoni 15. Gusa ubushyuhe bukagera ku gice cy'inyuma cy'izuba cyitwa photosphere bugeze kuri °C 5500. Aha tuba turi kubona kwa kurabagirana kwaryo, ni naho za ngufu zitanga urumuri rugakwiragira mu kirere izuba riherereyemo, ku buryo uko rugenda runagenda rutakaza ubushyuhe mu buryo bw'amareyo cyangwa se imirasire. Rushobora kugera ku isi ruri munsi ya °C 50. Iyi mirasire y'izuba burya itugeraho imaze iminota 8 n'amasegonda 20 iri mu nzira nk'uko space ibihamya, ku buryo bibaye bishoboka rizimye hashira iriya minota tutaramenya ko ryazimye. Wabajije koko niba izuba hari igihe rizazima? Ni ukuri. Twifashishije inyandiko za space ndetse n'izigaragara ku rubuga rwa NASA, bagaragaza ko ya hydrogene, imwe mu magaze ari ku kigero cyo hejuru agaragara ku zuba, inatuma ryaka iri gukendera. Aho mu myaka miliyari 4.6 ishize ngo 1/2 cya hydrogene ririya zuba ryari rifite cyamaze gukoreshwa, ku buryo isigaye izarangira mu myaka miliyari 5 iri imbere. Ikindi nuko buri izuba rihora ryaka ntirizima. Igihe tubona bwije tutari kubona ntiriba ryazimye nk'uko bamwe babyibwira, ahubwo kuko isi dutuyeho ari umwe muri ya mibumbe igaragiye izuba irizenguruka, ari nako nayo yizenguruka cyangwa se yihindukiza mu cyo twita rotation. Birumvikana nk'uko kola ibivuga, kuko isi ari umubumbe ntabwo imirasire y'izuba yatugereraho rimwe aho twaba turi hose ku isi, ahubwo uko isi yihindukiza ibice byitegeye izuba nibyo bigerwaho na ya mirasire, maze abahari bakabona ari kumanywa. Uko igenda yihindukiza niko tumwe muri twa duce tugenda dutakaza ya mirasire y'izuba yatugeragaho, hakagenda bugenda bwira nk'uko tubibona igihe cy'umugoroba. Kwa kwihindukiza bishobora gutwara amasaha ageze muri 12 kugira ngo twongere tubone iyo mirasire. Igihe izuba ryaba ritakiriho cyangwa se ripfuye, uko byagenda umuscientifique witwa Klaus Peter Schlosser ndetse na Robert Conon Smith n'urubuga rwandika ibicukumbuye rwa Science Diary Analyst Verse, icyo bahurizaho nuko isi yakugarizwa n'umwijima ndetse no gusimburana k'ubukonje bukabije n'ubushyuhe bukabije cyane. Iyo inyenyeri ipfuye irekura imyanda n'ibisigara mu kirere iherereyemo, irimo ivumbi ndetse n'ibyuka bihumanye, ku buryo izuba riramutse rizimye ubuzima ku isi ntibwashoboka. Gusa ibi ntibiri vuba, kuko nk'uko twabibonye haruguru, izuba bagaragaza ko rizazima mu myaka miliyari 5 iri imbere. Urakoze cyane gukurikira iki cyegeranyo, kandi subscribe ku Cyambu TV ujye ubasha kugezwaho ibi byegeranyo by'ubwenge. Mwakoze. Nitwa Christophe Uwizeye.